ku yindi ngingo cyane cyane irebana n'ibyarabivuye mu nama y'abaminisitiri yateranye ku munsi w'ejo kwa kabiri tariki ya mbere Kanama 2023 harimo mu myanzuro rero watangiye kuvugisha benshi reka tubanze dukurikira inkuru ya Tito Dusabirema aho hari abakora ubucuruzi bwo gutanga ibyo kurya n'ibyo kunywa mu mujyi wa Kigali by'umwihariko mu duce tuzwiho gukora amasaha 24 kuri 28 bavuga ko icyemezo cya guverinoma gitegeka ko ibikorwa na serivisi byose bitari iby'ingenzi bigomba gufunga saa 7 z'ijoro mu minsi y'imibyizi na saa 8 mu mpera z'icyumweru kizabateza ibihombo rero inama ya minisitiri yateranye kwa kabiri tariki ya mbere Kanama 2023 niyo yafatiwemo uwo mwanzuro uzatangira gukurikizwa mu ntangiriro z'ukwezi kwa 9 ukwezi gutaha reka tubaze twumve ngo batatu dusabirema tuze dushyiraho ubusesenguzi bwacu mu kanya urutonde rw'ibikorwa na serivisi byiswe ibitari by'ingenzi rwashyizweho hagaragara ariko ukurikije impamvu isobanurwa y'uwo mwanzuro ariyo kunoza imitunganyirize n'imikorere y'ibikorwa by'imyidagaduro mu masaha y'ijoro no gukumira urusaku rubangamira umudendezo w'abaturarwanda birashoboka ko abarebwa n'iki cyemezo ari abafite aho bahuriye no gutanga serivisi z'ibyo kunywa ahanini bisembuye ibyo kurya ndetse n'imyidagaduro mbose sinzi wenda leta nimba yagendeye wenda kubivuga ko abanyarwanda dusigaye banza turi abanywi cyane Inyamirambo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali mu gace kakumiriwemo ibinyabiziga kagaharirwa gufatirwamo amafunguro ahazwi nko mu marangi hazwiho gukora amasaha yose y'umunsi kandi ni nako byahoze kuva kera ntibacuruza ibisembuye ariko amasaha yose wahagera haba hafunguye ntibirasobanuka neza niba ibyo bakora bibarirwa mu bikorwa na serivisi byiswe ibitari by'ingenzi aba bombi bacuruza restaurant muri aka gace bavuga ko icyo cyemezo kiramutse kibareba cyagira ingaruka ku ishoramari ryabo amasaha yose na masaha yose mu motari yumva ashaka kuruhuka gato aparika moto ku ruhande akaza hano aba bakozi b'amahoteli bakuru drop off kuma ku bibuga by'indege baraza agaparika inyuma akaza hano akaba waramwakira icyayi capati bikagera mu gitondo ufite amafaranga nanone bikagusaba bikagufasha kuri za nyungu nyine ugirira muri uyu muhanda urumva mu magambo make ntago tugomba kunitegeko bigomba kudukoraho natwe numva ko nimba muri weekend baduhaye amasaha kugeza saa 8 kandi twe muri weekend twagezaga mu gitondo urumva ko hari ikintu kizagabanuka ku bucuruzi bwa kubicuruzwa byacu abashyiriya tuzabirukana kugira ngo tutagirane ikibazo na leta bya bintu twateguraga byo muri weekend tuzabigabanya numva ko bizatubangamira ariko tuzabikurikiza Devonate Muhire we afite akabari ahazwi nk'imatimba ni muri Nyarugenge asanzwe akora amasaha 24 kuri 24 birashoboka ko we ari mu bagomba kubahiriza amasaha yo gufunga ya saa 7 na saa 8 z'ijoro kuri gahunda yarigenwe twakoraga 24 heures yego na amasaha 24 yo munsi byari kimwe mu bidufasha kuko movement yahoragaho kuri gahunda y'abakiriye no kuri gahunda y'abacuruzi nabajije muri rusange abasanzwe bakenera serivisi mu masaha ya nijoro uko bakiriye uwo mwanzuro wo gufunga serivisi na bimwe mu bikorwa byiswe ibitari by'ingenzi saa 7 na saa 8 z'ijoro ushaka gutera imbere arakora iyo uvuze rongo abantu ntibakora ntibakore ukagabanya amasaha ku bwanjye numva batari icyemezo cyiza ubona ufite abakiriya nta mutekano wahungabana uruhare dufite umutekano ndumva itegeko rivuga ngo bibeho kubwira iryo tegeko uwo muntu byawe bimubangamiye amasa iyo wabonaga abonaga bikabije kahura n'umuntu saa 12 adandabirana ugasanga wambaye ubusa buriya leta nayo iba yabibonye nayo kuko ibiturebera icyashake tuzakibura cyane icyakora inama y'abaminisitiri yananzuye ko ibikorwa byose byaba iby'ubucuruzi cyangwa iby'imyidagaduro bizakenera gukomeza gufungura nyuma y'ayo masaha bizajya bihabwa uruhushya hashingiwe ku mabwiriza azatangwa n'urwego rushinzwe iterambere mu Rwanda RDB Tito Dusabirema Flash TV hari igihe buri kintu uvuga igirane nyuma yo kumva ibyo abandi barimo bavuga ukumva hari ukuntu bishobora kuba birimo gukorana ku marangamutima gusa hari ibintu nka bitatu ngiye kukubwira u Rwanda rwubatse ibikorwa remezo bituma u Rwanda rwakira imyidagaduro ku rwego mpuzamahanga twagiye tubibona ibitaramo bitangiye kubera mu Rwanda byinshi mpuzamahanga ubwo ni ukuvuga
inzu z'imyidagaduro stade n'ibindi nk'ibyo ngibyo urwanda rwashyize imbere gahunda yo gushishikariza abashoramari kuva hanze y'igihugu bakaza gushora imari mu rwanda bamwe mu bashora imari hari abashora imari zishobora gukora amasa 24 kuyanda urwanda ruracyari mu bihugu bigifite abaturage benshi cyangwa urubyiruko rwinshi unemployed rudafite akazi ushomereye urwanda ni igihugu gikeneye kwikura mu bukene kuko hari ibice byinshi by'igihugu bikigaragaramo ubukene kandi bukabije igihugu mu rwanda rero kimeze gityo sibyo kimeze gityo kiranjije gifashe amabwiriza kiyashyizeho yuko saa 7 z'ijoro urumva ugomba kuba wafunze ubucuruzi bwawe saa 8 z'ijoro mu minsi ishyira weekend cyangwa se weekend muri rusange igira neza nahoze mbona imwe mu mpamvu bashingiyeho umuntu ubusinzi bukabije burimo kugaragara muri iyi minsi ariko ntekereza ko habayeho gutekereza ku ruhande rumwe hatabayeho gutekereza ku mpande zose kugira ngo barebe ingaruka zishobora kuzagaragaramo n'izi cyangwa zishobora kuzaga niturebera mu rwego rw'economic mu by'ukuri ubukungu bw'u Rwanda bushobora kuba affected ushobora kugirwaho ingaruka na bintu bintu wenda niturebera mu rwego rwo kurinda abaturage cyangwa kurinda abantu bijyanye n'ubuzima bwabo izi nzoga zibangiza naho hari n'ikibazo kuko umuntu uzamubuza kujya kunywera mu kabari ariko azazigura agenda zinywera iwe mu rugo nimba guca ubusinzi bace izi nzoga za make izi nzoga za marikeri ziri kwica abantu urumva kuko n'ubundi ni inzoga zinyobwa masaha 24 ku yandi n'abantu batari bubashe gukora wenda sinzi nimba n'abanye banyemerera nkagira icyo mvuga kuri iyi nkuru inkuru ya ramutse kuko twavuye hano tutabivuzeho kuko imyanzuro y'inabaminisitiri yasohotse yari itarasohoka twatashye twageze mu rugo ni ibintu byo gutekereza kabiri kuko uramutse utekereje ku birebana no gufunga kubera impamvu zatanzwe na logiki ikomeye irimo kuko harimo noise pollution kugabanya urusaku mu bice by'ubucuruzi hakazamo n'iki kintu cyo kugabanya ubusinzi nkuko babisobanura ngo nukureba ese niwo mwanzuro mwiza wo kugabanya ubusinzi mu bantu ese mu bantu basinda percentage y'abantu banywa mu ijoro ni bangahe abantu baranywa amasaha yose urubyiruko yaza kuba ari ukuvuga ngo nukureba urubyiruko ruri kujya mu nzoga cyane ntabwo twagombye tuba twumva ngo hari abana ngo bakwepa amashuri bakajya mu tubari kuri alimentation kunywa icyo ngicyo ni kimwe ahubwo hano kwibaza cyane ntabwo ndi burebe cyane igitera ndarebe cyabe muteye imyanzuro yafashwe ahubwo twakibaza tuti kuki yafashwe iri mu nama y'abaminisitiri irimo abayobozi bashinzwe ubukungu kuko ministeri y'ubucuruzi n'inganda bihagarariwe ministeri y'imari ya ministeri y'imari n'igenamigambi zari zihagarariwe abo nibo basobanuye kuko ibi bintu bikwiriye kuba bimeze nka debara abantu batanga ibitekerezo nka ministeri y'umuryango igahaguruka ikavuga iti ubusinzi butwangirije umuryango wowe udefanze umuryango wawe ariko nawe ushinzwe imari n'igenamigambi ushinzwe ubucuruzi urahaguruka ukore deba uvuga uti njyewe nubwo bwangiriza umuryango ariko bwinjiza amafaranga nimba tutemeye kubuca burundu tutabishobora kubera ko tuvuga ngo amafaranga nibukorwe mu buryo bukurikije amategeko kuko abo bana nimba basinda ntabwo icya mbere bemerewe kujya mu tubari reka dukaze ingamba ahubwo zituma batajya mu tubari kuko ntabwo uzavuga ngo abantu ngo bari kurwara indwara zitandura cyane za diyabete n'umuvuduko w'amaraso biturutse kuri obesity cyangwa umubyibuho ukabije uvuge ngo ugiye gufunga ama supermarché cyangwa ngo ufunge amaresitora ahubwo wakigisha abantu nicyo kintu wakora ntabwo uzafata imyanzuro kuko nimba ari ukurengera inyungu z'abanyarwanda bakagumye kuba baraciye nk'itabi barariciye burundu ariko ntabwo barica kubera ko ryinjiza imisoro generatinga revenue urumva iki kintu hano niho gutekereza abantu bakibaza bati uyu ni umwanzuro wafashwe kubera iki ese haba hari ikindi kintu kiri inyuma wenda tutazi wenda batashatse kubwira abaturage ku buryo wenda byabakura imitima ushobora gusanga wenda arimo ibibazo by'umutekano bakavuga bati twumvise mu minsi ishize abavuga ko bashaka gutera grenade mu Rwanda ese aha hantu hahurira abantu benshi bitewe n'aya masaha akaba yakuze si cyo kibazo bati wenda reka tubibremingire kuri iki kintu
tubanze turebe ko twahangana n'iki kibazo tugikemure nyuma tuzagira dute tuzavuge ngo twagikemuye abantu bakomeze bakore kuko ahangaha nta logiki hari nta n'ikisubizo ndi kubonamo mu gukemura ikibazo cy'ubusinzi hakiri inganda zikora inzoga za 500 hakiri inganda zikora inzoga zihendutse ku rutaritiro y'amata hakiri inganda zikora zirirwa ziha abantu binjiza amafaranga 1500 ku munsi 2000 umwanya wo gusinda amasaha 24 ku yandi ibintu nk'ibyo bibayeho rero gira neza hari nabandi babigenderamo sibyo turavuga ubusinzi hano by'umwihariko nibwo bwagarutsweho no mu kiganiro ministri w'ubutegetsi bw'igihugu Jean Claude Musabyimana yagiranye n'igitangazamakuru cya leta gisobanura zimwe muri izi ngamba nicyo kintu yakomeje kwibandaho cyane urumva ariko uraza kureba urebe hari abandi babigendeyemo urugero n'abamotari bakora ijoro urumva bavuga bati twebwe twirirwa mu kazi kamwe tukajya gukora kandi n'ijoro ijoro habari babagenzi benshi kandi burya n'amafaranga ariyongera Nawe yagenderaga 500 ku manywa ninjo rugomba kugendera 1000 n'ibintu byiza. Ubwo se abari bari mu ntara y'abaminisitiri batanze ibitekerezo by'ukuntu asiranse iri bugabanyu. Ninde se ugenda kuri moto muri bose? That's the problem. Urumva ni mu gabanyije ikintu cyatuma abantu bindizaga amafaranga. N'amafaranga batangaga yagabanye. Icyo ni kimwe nihanganira nkunganire niwe ubikomojeho. Aba bantu bakorera mu mazu barayakodesha. Ese wavuze ngo nabanyira amazu bagabanye ubukode bishyura umusoro? Ese uzajya ubishyuza aya masaha n'amasaha menshi by the way kuva saa saba kugeza sangahe kugeza bukeye kugeza bukeye n'amasaha menshi aya masaha ku masaha 24 turashyira muri calculatrice tuyafate tuyakube ku cyumweru tuyakube ku kwezi umuntu ajya asora amafaranga y'ukwezi nyuma y'iminsi 45 wenda n'urugero cyangwa 40 ariko ubwoza amafaranga umotari yinjizaga igihe habaga habaye igitaramo hano mu Rwanda uzukunangana cereka niba hari impamvu yindi itari ibiryanye nibyo bavuze ubwo ibyo nabivugaga wenda abantu bakavuga bati dufite ibyo turi busacrifice kugira ngo tubone ibi ariko nimba ari noise pollution kuvuga ngo ni urusaku uyu ni umujyi ugomba gutanga amahirwe y'abantu bo gukora abantu ahubwo bumva badashaka kuba mu rusaku baki distance bakava mu mujyi wakoze cyane abantu bagakora ndeka turi mu gihugu cy'u Rwanda y'amajyambere amabwiriza yigeze asohoka avuga ngo ahantu habera ibikorwa byo gucuranga bavugaga insengero bavugaga inzu z'imyidagaduro habemo soundproof habemo n'ibikoresho bikumira urusaku kuba rwasohoka muri iyo nyubako urumva habemo soundproof ku buryo ayo majwi atari busakurize abaturage hanyuma bajye basubyumva neza bikora bamufungire hanyuma urafashe urafunze ubwo rwa ngo n'insengero zajyaga zikora ibyo bita ngo ni amakesha cyangwa ukesha ubwo nabo kandi barashoye imari kugira ngo bubahirize amabwiriza yawe urakoze cyane n'utubari twashoye imari kugira ngo twubahirize amabwiriza hari insengero zitandukanye places of worship ni mu nsengero ribaze kujya kwenda niza gikristo gusa ahantu hose hashobora kuhateranira abantu benshi mu rwego rwo kuramya cyangwa no gusenga bitewe n'imyemerere y'umuntu hari insengero zashoye miliyoni zirenga 10 kugira ngo bashyiremo izo soundproof bubahirize amabwiriza ya leta kugira ngo ako gasako katagera mu baturage none nabo iri tegeko nako aya mabwiriza agiye kuza abagonge atume batongera nabo gukora gahunda zabo uko bagomba kuzikora warabyumva aho ni ahantu navuga abantu nyine bagendeye muri iki gihe ngo ntukubere ubusinzi urumva igirane niba ikibazo ari ubusinzi gufunga utubare amasaha cy'ubusinzi none se niba koko mu Rwanda ikibazo ari ubusinzi numubwira ngo uca ntabwo ari ukugabanya amasaha abantu ntabwo reka tureke kuvuga ngo utubari ikibazo ngenda n'ubwo ari utubari ndi kuvuga uhagaritse ibikorwa byose bya nijoro byose by'ubucuruzi biri na central bimeze nka byo muri lockdown niyo ngo lockdown yo muri covid igarutse mu bihe bisanzwe by'amahoro haraza no kuba ihungabana urebye wenda leta yacu irashishoza ishobora kuba ariyo mpamvu yihaye ukwezi yashaka kureba reaction abantu bavuga ko babyumva batanga ibitekerezo byabo openly ku buryo bari butekereze bakavuga bati uyu mwanzuro twafashe ntabwo ari uko si bwo bwa mbere haba hafashwe imyanzuro bikagaragara ko atariyo abafashe imyanzuro bakisubira kandi kwisubira ku mwanzuro wafashe nta cyaha kirimo tuvugishije ukuri kuko hari abantu nabonye ku mbuga nkoranyambaga babishima bakavuga bati ni gahunda ihari
no mu bindi bihugu birakorwa nimba bikorwa so what nimba tuvuga tuti u Rwanda rufite ubudasa n'urugero si jambo rikoreshwa no kuvuga ngo nimba ari demokarasi mu burengerazo bw'isi ihari it is okay n'uburyo bwabo bwabakoreye ntabwo bivuze ngo demokarasi natwe yadukorera tugomba kugira demokarasi yacu tugomba kugira ubudasa bwacu ese abantu bafite GDP per capita nganite bafite abaturage bangana bate bafite umusaruro mbumbu nganute ese bo urusaku nima batabasha kugwihanganira kubera ko ari abagwisa tunga babasha ku ayo mafaranga bayafite bateganyije bagatareganyiriza n'ubuvivi bwabo twebwe n'umuntu ubwe kugita iki ntabwo arabasha kwiteganyiriza mu buryo bwa nyabwo arabura gukora kugira ngo igihugu kizamuke nawe azamuke hakaza ibintu byo guhagarika abantu gukora ibi ngibi rwose simbizi babitekerejeho bafite ibyo wenda baba barabonye tutabonye ariko niba impamvu ziri gutangwa arizo nyakuri bata zaba ari impamvu zitumvikana kereka ijambo ryanjye magiye kuvuga kuri iki kintu niba hari izindi impamvu zihari tutazi bakavuga bati twebwe turabarebera yego turafata imyanzuro mubeme konta ariko turi kubarinda igirane bimwe cyangwa ubundi kuri icyo kibazo cy'agasaku cyangwa se cy'urusaku twabonye bafata inganda bazikura mu baturage rwagati baziha icyanya cyahariwe inganda uruganda se narwo zaruza gukora amasaha 28 uruganda ariko banza rukora ibintu bire essential kuko no muri covid zarakoraga urakoze ariko rurasakuza ariko ikintu ahantu habo ariko impamvu nuko ruri ahantu habo yamutse ubegereye wegereye uruganda ibi byose bigenda wabyirengera ibi byose bigenera mu buryo abantu bashinzwe imiturire n'abashinzwe land planification nabwo bataranoza neza kino kintu none se ni gute wemera ko hoteli akabari kagenda kagatura mu miturire nyine mbere na mbere ubyemera ute umujyi wa Kigali niho turere kareho tuvuga sibyo ni gute umbwira ngo urafata ihoteli ugende uyitereke tebe nyarutarama mu miturire hagati rwagati nurangiza ngo umbwire ngo urababuza gucuranga urumva kandi biri mu byo bagomba gukora kugira ngo babone abakiriya ibyo se bizahura gute nibishoboka erega imyanzuro yoroshye fata ahantu hagira imiturire uhazana business agendere ku mategeko yarasanze mu miturire ntakantu nakamwe dushaka kumva kuko uradusanze ufata ahantu k'abantu basisengura ureba ahantu hashyushye ufate nka Nyamirambo ufate nka Remera ufate nk'ahantu haba hari abantu benshi uhagira ubucuruzi bwa budi bwa nyuma uza kwatura avuge ko agomba gukomplayinga n'amategeko y'ubucuruzi iki cyemezo cyo ntabwo abantu ntabwo turagera ku rwego ntabwo turagera ku rwego rwo kwigira ijana urumva nicyo kibazo imibare y'abantu ntabwo igendera hamwe hari abamaze kwigira ijana ku ijana bakeneye kubaho muri privilege ya nyuma uribuka ariko hari abandi benshi bakiri kuzamuka uribuka wambaye none nishyize kuri percentage y'abanyarwanda benshi na okay hari abakene n'abakene bakabije imibare wenda igenda igabanyuka ariko hari abandi bantu batari mu cyiciro cy'ubukene n'ubukene bukabije binjiza aya mafaranga bavuga ko yemera kwinjizwa ariko nibamba ari ubukeye babaho kubera ko bakoze n'ukuri kwibana cyane rwose nk'umumotari ntabwo yinjiza amafaranga make sibyo wenda ariko adakoze se adakoze ntayo yayabonayo umumotari yakinjiza amafaranga yamutunga mu gitondo yamutunga saa sita yamutunga nimugoroba yasigira umuryango akayabona pe yayabona yakoze ibihumbi cumi na kimwe yayabona ntabwo ari amafaranga mabi ndakubwiza ukuri ariko kumbwira ngo ntabwo yakoze ayo mafaranga ntayo yabona kandi hari ibikorwa bimwe bituma hari n'abandi niyo bakoresha ibyo bikorwa babona amafaranga urabivuze mu kandi uravuga uti tubare n'amahoteli hari umumotari utagiye muri ako kabari ariko wacyuye uwakagiyemo erega byeri ntabwo uzabuza umuntu kuyinywa kuko mu gihe hari azayinywa mu gitondo niba mubuje kuyinywa nijoro azayinywa ku manywa niba mubuje kuyinywa nijoro yewe ashobora no kuyinywa ayo masaha yose yarangiza akanayitwara iwe mu rugo akajya kuyinywerayo icyitwa ubusinzi cyo oya ntabwo yaba ariyo mpamvu wenda ntabwo yaba ariyo mpamvu rwose gukiringa a bad habit you make it difficult
urumva iyo ushaka gukura hindi sombi tuzonze kuburyo twavuga ngo yatuzonze cyane n'ikinyarwanda kugabanya bitewe n'ikibazo ufite naho ureba kuko n'icyo nemera ni kimwe ndahuza na leta y'u Rwanda ntabwo watera imbere ufite abaturage birirwa basinze ariko ubu ngubu ntabwo ari bwo buryo bwiza bwo kugira gute bwo kubirigira utiga bwo gukuraho ubusinzi natanze urugero ndonye dutange kajana hari inzoga ziri mu macupa y'ibirahure ziri kugura amafaranga 500 ziri kugura amafaranga 1000 zifite volte 40 hari n'abavuga ko izi volte zirenga ziri mu baturage uturagira gukorera 1000 cyose akakinywera agataha hari byatsi ibaza ariko 1000 kiragusinza ugataha baguteruye inoti 1000 iki kintu yishinywe kikwako kibako kikwako koroni